twishimiye kubana namwe muri uyu mwanya, kandi mbere na mbere ndabanza gushima Imana kuko niyo ishobora byose, niyo murengezi wacu, nayo mucunguzi wacu, niyo muremyi wacu, kandi niyo itugirira neza uko bukeye n'uko bwije, ikita ku buzima bwacu no ku mibereho yacu ya buri munsi. Ihabwe icyubahiro iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo. Ndashima Imana cyane kuko yandinze njyewe n'umuryango wanjye, katugirira neza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ihabwe icyubahiro, kandi ntongera gushima Imana cyane kuko namwe aho muri yarabarinze ndetse irinda n'imiryango yanyu, tuyizamuriye icyubahiro iminsi yose. Ndakomeza nshima Imana kuko yarinze igihugu cyacu, kandi ikomeza no kumva abayisenga bose aho bari hirya no hino muri iki gihe cya COVID-19. Mu by'ukuri Imana yakomeje kutubera umurengezi, ihimbazwe. Ndakomeza gushima Imana mu by'ukuri kuko iduhaye uyu mwanya wo guhagarara imbere yanyu kugira ngo tubagezeho ubutumwa bw'Imana buboneka muri Bibiliya, igitabo cy'Imana cyera. Mu by'ukuri Imana turabiyishimiye. Amazina yanjye nitwa Pasiteri Mugisha Julien, umugabo ufite umugore umwe ndetse n'abana babiri. Ibyo kandi ngaba mbishimira Imana. Inyigisho hamwe n'impanuro zacu zishingiye kuri Bibiliya muzajya muzigezwaho nanjye Pasiteri Mugisha Julien, ndetse zikajya zica ku rubuga rwa channel ya YouTube yitwa Grace to You. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubagirira neza aho muri hose. Mugire amahoro y'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mbere yo gutangira isomo ryacu rya mbere ryo kuri uyu munsi, turabanza gushima Imana kuko mbere na mbere Imana. Turakunezerewe Mwami n'umukiza wacu kuko uri igitangaza kandi ukaba ushobora byose. Turakwishimiye cyane kuko wabanye natwe mu bihe byashize, mu bihe bya none, ndetse no mu bihe bizaza. Dufite ibyiringiro ko uzakomeza kutubera byose. Uhabwe icyubahiro. Tugusabye tugushima kuko uduhaye umwanya wo guhagarara imbere y'ubwoko bwawe kugira ngo tubashe kubugezaho ijambo ryawe ribohora, ijambo ryawe rihumuriza, ijambo ryawe rihembura imitima. Mu by'ukuri turabigushimiye. Reka rero ubwo tugiye gutangira kuganira n'ubwoko bwawe, umwuka wawe wera abane natwe, kandi imbabazi zawe zihoraho iteka ryose tuzibone zibana natwe. Mu by'ukuri umugambi mubi wa Satani kurweho mu izina rya Yesu Kristo. Reka gutangira kwacu mu by'ukuri aba ari wowe utugirira neza. Amahoro n'imigisha yawe bigaragarira ubwoko bwawe, kandi ijambo ryawe rikomeze gushinga imizi mu mitima y'ubwoko bwawe kugeza igihe mu by'ukuri uzazira gushikira itorero ryawe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Somo dufite kuri uyu munsi, ubwo mumaze kwitegura kurikurikira, riragira riti ni gute wakira indwara y'ibyaha? Ni gute wakira indwara y'ibyaha? Mbere na mbere turabanza kuvuga ese icyaha ni iki, kuko niba dukeneye kugira ngo dukire indwara y'ibyaha tugomba kubanza kumenya icyaha ni iki. Icyaha ni ukugomera Imana. Icyaha ni ukwigira umwanzi w'Imana, ugahindukira inzira mbi. Icyo bita icyaha. Iyo ugomeye Imana,
iyo wigize umwanzi w'Imana ugatera Imana umugongo ugahindukira inzira mbi, aho ngaho uba ukoze icyaha. Kugira ngo ukire indwara y'ibyaha hari intambwe eshatu usabwa gutera mu rwego rwo kugira ngo ukire indwara y'ibyaha. Intambwe ya mbere, kwemera ibyaha. Kwemera ibyaha. Dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 32 umurongo wa 5. Zaburi ya 32 umurongo wa 5. Hano ijambo ry'Imana riratubwira riti: nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Naravuze ni ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe ankuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Turongera dusome Zaburi ya 51 umurongo wa 4. Zaburi ya 51 umurongo wa 4. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye. Imana yacu ishimwe cyane. Umwami Dawidi yemereye Imana ibyaha bye, ntabwo yahishe gukiranirwa kwe, ntabwo yahishe ibicumuro bye, ntiyashatse kugira ngo atwikire ibyaha bye, ahubwo yashatse kugira ngo agaragaze ibyaha bye imbere y'Imana, kugira ngo Imana ibashe kumusanga, kugira ngo Imana ibashe kumugirira neza, kugira ngo Imana ibashe guhembura ubugingo bwe, kugira ngo Imana ibashe kumubabarira, kumwezaho ibyaha bye byose ndetse n'ibicumuro bye byose. Ntabwo yagize umutima winangiye, ntabwo yabashije kuba yavuga ngo areke gutura Imana ibyaha bye, yarabituye, kandi amaherezo ya Dawidi byarangiye Imana imugiriye neza, ihembuye ubugingo bwe, imubabariye, imwuhagije mu by'ukuri amaraso ya Yesu Kristo, ababarirwa ibyaha n'ibicumuro bye. Kwemera ibyaha byawe bikuvuye ku mutima ni ikintu cyiza cyane, kuko iyo wemeye ibyaha byawe bikuvuye ku mutima udafite kubihishira, aho uba uri kugana ku ntambwe yo kwakira imbabazi z'Imana, uba uri kugana ku ntambwe yo kubohoka, uba uri kugana ku ntambwe yo kubasha gukora ibyo Imana ishaka, uba uri kugana ku ntambwe yo kubasha kwera imbuto zikwiriye abihanye. Iyo umuntu ahishiye ibyaha bye, atwikiriye ibyaha bye, akibona ko mu by'ukuri ari umukiranutsi kandi adakiranutse, akabona ko ari intungane kandi adatunganye, ibyo bizatuma atagira amahoro, bizatuma atagira umudendezo, bizatuma mu by'ukuri abaho mu buzima buziritswe n'umwanzi Satani kandi buyobowe n'imbaraga za Satani, kuko umuntu wishira ibicumuro bye aba afite umutima winangiye, kandi iyo ufite umutima winangiye nta hantu uva ndetse nta n'ahantu ugera, ahubwo birangira uguye mu rwobo, birangira ugeze ahantu habi mu bihe bitari byiza, bya bindi ushobora kuvuga ni ahangaha ngeneye ko Imana intabara, Imana igaceceka, hahandi ushobora kugera ukavuga ati ngeneye kubona ubuntu bw'Imana, ariko igihe cyaratambutse. Si byiza mu by'ukuri guhisha ibicumuro byawe cyangwa se ngo ugire umutima winangiye. Gukora ibyaha hanyuma ugashaka kugira ngo utangire kwisobanura, ugashaka kugira ngo utangire kwidefanda, ushaka kugaragaza ko uri muzima, uri mwiza, ko atari wowe wenda se watumye ibyaha urimo ubasha kuba ubirimo, aho ngaho mu by'ukuri aba ari amatakirangoyi. Kwemera icyaha ni byiza,
kuko iyo wemeye icyaha aho ngaho uba ushaka kugira ngo ugane inzira yo kubasha kwakira imbabazi z'Imana. Nta mpamvu yo kubasha gutanga ibisobanuro ku byaha wakoze kugira ngo bigaragare ko uri umwere muri ibyo ngibyo ushinjwa cyangwa se bikugaragaraho. Urugero hano rw'umuntu wakoze icyaha, nyuma yaho agashaka kwisobanura, ashaka kugaragaza ko mu by'ukuri ari umwere mu byo yagaragayemo. Dufate urugero rwa Adamu na Eva igihe cyo bari mu ngobyi ya Edeni, mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 13. Ahangaha Adamu mu by'ukuri Imana imubajije ngo byagenze gute kugira ngo ubutakiri mu mwanya wawe, byagenze gute kugira ngo ugwe mu bicumuro, byagenze gute kugira ngo ubashe kuva ku murongo muzima, byagenze gute kugira ngo ubashe kwica amabwiriza naguhaye. Mu by'ukuri Adamu yisobanura, yatangiye gutunga umugore we urutoki, aravuga ngo umugore wampaye niwe waciye imbuto arazirya, arangije nanjye arampereza ndarya. Imana ibajije ndetse Eva nawe yisobanuye imbere y'Imana, abwira Imana ko inzoka ariyo yamushukashutse aca imbuto arazirya. Mu by'ukuri aba bantu bashatse kwisobanura ku bicumuro byabo, bashatse kwidefanda imbere y'Imana ku byaha byabo, ariko mu by'ukuri bari bamaze gukora icyaha kandi bamaze kwitwa abanyabyaha, kuko bari bamaze kwica itegeko Imana yari yarabahaye. Kwemera icyaha birakwiye. Ni byiza ko mu by'ukuri abantu bashaka kugira ngo bagire aho bava ndetse bagire n'aho bagera, mu rwego rwo kugira ngo binjire mu buzima bw'umwuka ndetse babashe no kuba babukuriramo. Icyiza gikomeye kandi cyiza kugira ngo Imana ikomeze kutwishimira ndetse no kutunezererwa, nuko mu buzima bwawe wakwiyambura umwambaro w'ibyaha ukambara umwambaro w'ibyiza wo gukora ibyo Imana yishimira mu buzima bwawe bwa buri munsi, kugira ngo ugire amahoro, kugira ngo ugire ndetse n'imigisha y'Imana, kugira ngo Imana ikomeze kukujya imbere nawe uyikurikire. Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ntabaruhura. Matayo igice cya 11 umurongo wa 28. Yesu arakurarikira kumusanga kugira ngo akuruhure imitwaro yose wikoreye. Ibyaha byawe Yesu akeneye kubyikorera, ibicumuro byawe Yesu akeneye kubyikorera, ibikuremereye byose, bya bindi bikurusha, bya bindi bikugoye, bya bindi bigora umutima wawe umunsi ku wundi, Yesu arakurarikira kugira ngo ubimuzanire byose abyikorere. Mu by'ukuri icyo gihe uzaba umuntu muzima uri mu ruhande mu by'ukuri rw'Imana, kandi iyo uri mu ruhande rw'Imana, Imana nayo iba mu ruhande rwawe, bityo gutera intambwe yo kwakira Yesu Kristo ni byiza. Ukagira agakiza ko muri Kristo Yesu, kwizera ko muri Kristo Yesu, kandi ndetse nawe uri mu gakiza kuri uyu munsi, niba utagowe n'imitwaro y'ibyaha, hari ibyo usabwa kutura Yesu, ubukene bwawe, ari indwara se, ari ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye, nawe ukeneye kubizanira Yesu Kristo kugira ngo akuruhure, arusheho kugufasha kandi akugirire neza. Ukeneye kugira imbaraga, ukeneye kugendana n'Imana, ukeneye kubohoka by'ukuri, ukeneye kurushaho kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana, mu rwego rwo kugira ngo Imana ikomeze kukunezererwa mu muhamagaro wawe wo kuyikorera, ikomeze kukunezererwa mu mpano yaguhaye, ikomeze kukunezererwa mu rugendo rwawe rugana mu ijuru. Birakwiye cyane ko Yesu Kristo mu by'ukuri tubasha kumwemera. Iyo wanze kwemera ibyaha byawe kandi uzi neza yuko uri umunyabyaha,
nta mahoro uzigera ugira, nta byiza uzigera ugira, kuko iminsi yose umutimanama wawe uzahora ugucira urubanza. Iminsi yose umutimanama wawe uzahora ugira ibyo ugushinja, kuko wanga kwihana, wanga kurekura, wanga kuva mu bidatunganye kugira ngo winjire mu bitunganye. Emerera Imana ibyaha byawe, ce bugufi imbere y'Imana, isabe kukubabarira. Imana irababarira, Imana igira impuhwe, kandi Imana itunganya inzira z'abadatunganye. Imana ikugirire neza. Intambwe ya kabiri yo kugira ngo ukire indwara y'ibyaha, kwatura ibyaha. Kwatura ibyaha, iyo ni intambwe ya kabiri. Uburyo butatu bwo kwatura ibyaha. Uburyo butatu bwo kwatura ibyaha. Uburyo bwa mbere, icyaha cyakorewe ku mugaragaro gikwiye kwaturirwa cyangwa kwihanirwa ku mugaragaro. Icyaha cyakorewe ku mugaragaro gikwiye kwaturirwa cyangwa kwihanirwa ku mugaragaro. Nimba warakoze icyaha abantu bose bakureba, nimba warakoreye ahantu amahano, nimba warakoreye ahantu ibintu bitari byiza, amaso y'abantu akubona, icyo cyaha cyangwa se ibyo wakoreye aho hantu, ibyo wakoreye imbere y'amaso y'abana b'abantu bose bakubona, ibyo uhamagarirwa kubyihanira ku mugaragaro, ndetse abantu bakabona ko mu by'ukuri ubyihanye. Ubwo ni uburyo bwa mbere bwo kwatura icyaha. Uburyo bwa kabiri bwo kwatura icyaha, icyaha ukoreye mwene so cyangwa mugenzi wawe cyangwa inshuti yawe, ukwiriye guhaguruka ukamusanga, ukamusaba imbabazi kugira ngo ubohoke mu mutima wawe kandi unakiranuke imbere y'uwo wahemukiye. Yakobo igice cya 5 umurongo wa 16. Aho ngaho ijambo ry'Imana ridutegeka kwaturirana ibyaha byacu. Aho niba warahemukiye umuvandimwe uzamusanga, mugire ati muvandimwe naguhemukiye, nagukoreye iki kintu si kiza nagukoreye, mbabarira. Aho ngaho uzaba watuye icyaha cyawe kuwo wagikoreye. Icyo gihe azaba yiteguye kukubabarira kandi atanakubabarira. Aho ngaho uzaba ukiranutse imbere y'Imana, uzaba ukiranutse imbere y'Imana. Iyo ntambwe, ubwo buryo bwa kabiri usabwa kuba wabukora mu gihe cyo uri kubona wakoreye icyaha mwene so cyangwa inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe wawe cyangwa se inshuti yawe. Icyo gihe ukiye kumusanga ukamusaba imbabazi, ukatura icyaha wamukoreye, bityo ukamusaba kukubabarira. Icyo gihe uzaba ukoze ikintu cyiza cyane, kuko uzaba ukiranutse imbere ye. Buri muntu wese agomba kugerageza kubana n'abandi mu mahoro, mu rwego rwo kugira ngo imigisha y'Imana ndetse n'ubuntu bw'Imana dukomeze kubugaragaramo. Uburyo bwa gatatu bwo kwatura icyaha, icyaha cyakorewe ahantu hiherereye cyangwa cyakorewe ahantu bwihishwa, icyo gikwiye kwaturirwa Kristo wenyine, kandi hagakurikiraho guhinduka by'ukuri. Yohana igice cya mbere umurongo Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 7. Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 7. Reka twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Ijambo ry'Imana, gitabo cya Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 7. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije
ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Amaraso ya Yesu Kristo niyo yonyine ashobora kuguhanaguraho ibyaha byawe, niyo ashobora kukweza ho ibyaha byawe, ugasigara uri umuntu muzima, uri ku murongo muzima, uri kuri gahunda nziza, kandi iherezo rikaba iryo kugendera mu mucyo uko bukeye n'uko bwije. Ibyo bigatuma mu by'ukuri uba umwigishwa wa Yesu Kristo utunganye, umwigishwa wa Yesu Kristo uri mu murongo muzima, uri kugendera mu mucyo, uri kugenda umurikiwe n'ijambo ry'Imana uko bukeye n'uko bwije. Ni byiza kwatura icyaha cyawe mu by'ukuri imbere y'Imana, imbere ya Kristo, kuko aho ngaho icyo wakoreye mu ibanga, cya cyaha wakoreye ahantu hiherereye, Yesu Kristo wenyine niwe ugomba kucyaturira. Kandi iyo umaze gusaba imbabazi bikuvuye ku mutima, imbabazi z'Imana urazibona, kandi agakiza k'Imana kagataha ubuzima bwawe, n'umwuka w'Imana akarushaho kukuyobora, kandi neza y'Imana nayo ukabasha kuyibona. Intambwe ya gatatu yo kugira ngo ukire indwara y'ibyaha: gucika ku gukora ibyaha. Gucika ku gukora ibyaha. Buriya kwihana nyakuri ni uguhinduka ukareba Imana wari warateye umugongo. Kwihana nyakuri ni ukubabazwa n'ibyaha byawe. Kwihana nyakuri nanone ni ukureka no kwanga urunuka ibyaha wakoraga byose, kugira ngo utazongera kubikora ukundi. Iyo dusoma mu gitabo cya Yona igice cya 3 umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 10, umwami w'i Nineve hamwe n'abantu bari mu bwami bwe, nyuma yo kumva ubutumwa Yona yabigishije, yabagejejeho, yari yarahawe n'Imana kugira ngo abubagezeho, n'abantu bari baragomeye Imana, n'abantu bari bamaze kwivuruguta mu byaha uko bishakiye, n'abantu bari bamaze kwigira ibyigenge, ibyigomeke, n'abantu bari bamaze gutera Imana umugongo. Ariko biba ngombwa ko Imana ibatumira Yona kumuvugabutumwa wo kubabwiriza, kugira ngo bahinduke, bareke ibyaha byabo, bagendere mu nzira nziza, bareke ingeso zabo mbi, bave mu bidatunganye, batunganira Imana. Yona yarababwirije mu by'ukuri, ariko umwami abona ko ari ngombwa yakumva ubwo butumwa, kandi bugahindura ubuzima bwe, bukanahindura n'abantu b'i Nineve bose. Umwami afata icyemezo cyo kubwira abantu bose b'i Nineve ko bambara ibigunira ndetse n'amatungo adasigaye inyuma, bakareka kunywa, bakareka kurya, bityo bagaca bugufi, bagasenga, bagasaba Imana kubababarira, kugira ngo Imana ntibarimbure, ahubwo Imana ibashe kuba yabayobora, kandi ibashe kuba yagendana nabo, kandi nabo bayitunganiye. Byarangiye mu by'ukuri ku murongo wa 10, Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi, irigarura, ireka ibyago yari yabageneye, ntiyabarimbura. Mu by'ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Iyo ugarukiye Imana, iyo uciye bugufi imbere y'Imana, ugasaba Imana imbabazi, Imana igira ibambe, Imana irakubabarira, Imana irakweza rwose, Imana iragutunganya, Imana iragusanga, kuko wemeye kuyigarukira, nayo irakugarukira. Imana yacu ishimwe cyane. Nawe iki nicyo gihe cyawe cyo kugarukira Imana, ukihana ibyaha byawe,
hanyuma ugahinduka burundu, imbabazi z'Imana ziraguteguriwe mu izina rya Yesu Kristo. Iki ni cyo gihe cyawe cyo kugarukira Imana. Nta mpamvu yo kugira umutima winangiye ngo ukomeze wivurugute mu byaha, ukomeze ugendere mu ngeso mbi, ukomeze ugendere muri kamere, ukomeze ugendere mu byaha bitandukanye, bya bindi bigutandukanya n'Imana bikagutandukanya n'abantu. Nta mpamvu. Iki ni cyo gihe cyo kugarukira Imana, ni cyo gihe cyawe cyo guca bugufi ugasenga Imana, ni cyo gihe cyawe cyo kwambaza Imana kugira ngo Imana igusange. Nta mpamvu yo gutuma uzanira umuryango wawe imivumo, nawe nta n'impamvu yo kugira ngo ukomeze ube ikivume imbere y'Imana. Ukeneye amahirwe imbere y'Imana, ukabohoka, ibikuboshye byose bikakuvaho, bikabohoka muri byo, bityo imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose ukabasha kuzakira. Ni byiza cyane, aho waba uri hose wasaba Imana kukubabarira, ukakira agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 ritubwira yuko abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ukeneye kwitwa umwana w'Imana, ukeneye kwitwa umwana w'Imana, kandi ni byiza kuba watambuka, kuba waba uri mu rugo rwawe, kuba waba uri mu kazi kawe ka buri munsi, kuba waba uri mu nzira abantu bakubona bakavuga ni uriya muntu arakijijwe, uriya muntu yakiriye Yesu Kristo, uriya muntu ni umwana w'Imana, uriya muntu ibyo yakoraga kera ubu yabivuyemo, ubu mu by'ukuri araharanira kuyoborwa n'Umwuka Wera w'Imana, araharanira gukora ibyiza, araharanira gukora imirimo myiza. Mu by'ukuri byaba byiza cyane ubu uriya muntu mubona kera yarafite ubuhamya bubi, ariko uyu munsi arafite ubuhamya bwiza. Garagaza ko mu by'ukuri ukeneye Imana mu buzima bwawe. Garagaza mu by'ukuri ko Imana uyikeneye mu buzima bwawe bwa buri munsi. Icyo gihe Imana ntizabura kukugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Izabasha gukora imirimo kuri wowe ikomeye cyane, izabasha kukuramburira ibiganza byawe by'imigisha, kandi iguhe n'amahoro wabuze mu buzima bwawe, kandi igutunganyirize n'inzira zawe. Icyo gihe uzasenga, masengesho yawe yumvikana imbere y'Imana, uzatakambira Imana, Imana ikurebe kandi ikomeze kukugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Ukeneye gutera intambwe yo kubasha kujya mu nzu y'Imana, ukigishwa ijambo ry'Imana, ukakira agakiza, ukemera kubatizwa mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Ibyo ngibyo urabikeneye, ukeneye kugera kuri urwo rwego. Kandi niba nawe uri mu rusengero, uri mu nzu y'Imana, ariko ukaba waraguye, ukaba warasubiye inyuma, ukaba waragize intege nke, ukaba warahuye n'ibisitaza, ukaba waravangiwe, ukaba waravuye mu buntu bw'Imana, nawe iki ni cyo gihe cyo kongera kubyuka, iki ni cyo gihe cyo kongera gukanguka, iki ni cyo gihe cyo kuva muri ibyo bitotsi, cyo ni cyo gihe cyo kuva muri ibyo bintu bikuboshye bikuziritse, ukongera kugarukira Imana, ukongera ugasubira muri wa muhamagaro wawe, za mpano Imana yaguhaye ukongera ukazikoresha, wa murimo Imana yaguhamagariye gukora ukongera ukawugaragaramo. Bityo mu by'ukuri wa munezero wari ufite, bya byishimo wari ufite byari byaramaze kukuvamo, bikongera bikakubaho. Ya migisha y'Imana wateye umugongo ukongera ukayisubiramo, iyo mivumo n'imikasiro yari imaze kukubaho myinshi, mu izina rya Yesu Kristo ikatsindwa kuko wemeye kugarukira Imana, ugaca bugufi, ukavuga ati Imana,
unyeze ndakugarukiye, ongera utunganye inzira zanjye, nongeye guhaguruka, ninjiye mu buntu bwawe, nongeye kwinjira mu ijambo ryawe, numva nshaka ko Umwuka Wera nyobora, numva nshaka guhagarara nk'uko bikwiye imbere yawe, numva nshaka kugendana nawe, kandi ugaharanira ko utazongera kugwa ukundi, ugaharanira ko umunsi ku munsi Umwuka w'Imana, Umwuka Wera w'Imana ko yakuyobora umunsi ku wundi, ugaharanira ko ijambo ry'Imana ryakubera itabaza, ryakubera urumuri, rikabasha kukumurikira mu rwego rwo kugira ngo ukomeze kwera imbuto zikwiriye abihannye. Mukunzi muri Kristo Yesu, Yesu mu by'ukuri agusange, akugirire neza, akwiteho, agukomeze, aguhumurize, wemere ko ahindura ubuzima bwawe, kuko iyo umuntu yinjiye muri Yesu Kristo agakora ibyo Yesu amutegeka, arahumurizwa, arakomezwa. Reka utere intambwe mu by'ukuri eshatu twavuze kugira ngo ubashe gukira indwara y'ibyaha, bityo mu by'ukuri Imana yongere ikwishimire, kandi wumve yuko n'Imana igutegurira ijuru kugira ngo uzarijyemo, kugira ngo uzaribanemo na Yesu Kristo waducunguye, na Yesu Kristo watubambiwe. Uwiteka agusange kandi akugirire neza, agushoboze gutera iyo ntambwe mu by'ukuri yo kubasha kuba wagera ku rwego rwo gusaba Imana kukubabarira, ugere ku rwego rwo kwemera ibyaha byawe, ugere ku rwego rwo gukiranuka imbere y'abandi bantu, ugere ku rwego rwo kubasha ndetse mu by'ukuri guca bugufi imbere yayo umunsi ku wundi, udafite umutima winangiye. Imana ikwishimire kandi igufashe, iguterera iteka, iguhindurire ubuzima, iguhindurire imibereho, ikwiteho kandi igire aho ikuvana ndetse n'aho ikugeza mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo. Amena. Reka dusenge. Turagushimye Mana nziza, kuko ijambo ryawe waduhaye kuri uyu munsi rigeze ku bwoko bwawe, kandi uryakiriye wese akaba aciye bugufi imbere yawe, agasaba imbabazi, akaba aciye bugufi imbere yawe, agasaba ko umubabarira. Reka imbabazi zawe azakire mu izina rya Yesu Kristo, kandi uwo Satani yabohesheje ingoyi ze, mu izina rya Yesu Kristo tumusabiye kubohoka imbere yawe. Mwuka Wera ayobore imitima y'ubwoko bwawe, imbaraga zawe ziganze ibiba bishaka kuganza ubwoko bwawe, imirimo yawe ikomeye igaragare, Satani atsindwe mu izina rya Yesu Kristo, ndetse n'imitwaro yose yikoreza abantu hirya no hino kugira ngo akomeze kubayobora, akomeze gufata ubuzima bwabo mbiri. Mu izina rya Yesu Kristo turamwamaganye. Reka abantu bamurikirwe n'umucyo w'ijambo ryawe, kandi bakomeze kwemera kwakira agakiza ko muri Kristo Yesu, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amena, amena. Uyu munsi nanone Imana iduhaye kugira ngo twongere tugaragare imbere yanyu, tubishimiye Imana cyane mu izina rya Yesu Kristo. Turanezerewe cyane kandi namwe turabishimiye kuko mudukurikira umunsi ku wundi, kandi tukaba twizeye yuko ikiganiro cya mbere cy'ijambo ry'Imana twabagejejeho mwakishimiye, ko kandi mu by'ukuri hari icyo cyabashije kubigisha, hari icyo cyabashije kubahuguraho. Imana ibaha umugisha kandi ikomeze kubagirira neza. Twizere ko mu by'ukuri aho muri namwe mumerewe neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mukomeze gukora subscribe, kande like, kandi mukomeze no gusharinga ku nshuti zanyu ibi biganiro byacu by'ijambo ry'Imana. Njyewe uri imbere yanyu, reka nongere babwire ko ari Pasiteri Mugisha Julien. Imana ibaha umugisha kandi mukomeze kugubwa neza. Icyigisho
n'ikigishwa cyacu cy'umunsi cyangwa se isomo ryacu ry'uyu munsi ragira riti niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ni inyigisho nziza cyane iri bubafashe kandi ndizera yuko murakurikirana kandi ndizera yuko muri bufashwe mu izina rya Yesu Kristo. Abaroma igice cya 8 murongo wa 38 kugeza ku murongo wa 39. Abaroma igice cya 8 murongo wa 38 kugeza ku murongo wa 39. Some mu izina rya Yesu Kristo. Kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikigepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iki gitabo cy'Abaroma cyanditswe hagati y'umwaka wa 56 na 58 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Umwanditsi wacyo akaba intumwa Paulo, hanyuma kikaba kitwereka neza uko umuntu ashobora gutsindishirizwa imbere y'Imana. Aha rero muri iki gitabo cy'Abaroma igice cya 8 umurongo wa 38 kuza ku murongo wa 39 hari ibintu byiza Paulo yatwigishije. Hari amagambo akomeye cyane Paulo mu by'ukuri yavugiye aha hantu. Paulo ni umuntu wakiriye Yesu Kristo amubera umwami n'umukiza we. Paulo aba intumwa ya Yesu Kristo ariko itarabanye na Yesu Kristo cyangwa se ngo igendane na Yesu Kristo. Paulo yigishije ijambo ry'Imana cyangwa se yamamaje ubutumwa bwiza bw'agakiza ahantu hatandukanye hirya no hino, ahantu hatandukanye. Yakoze ingendo zitandukanye zivuga butumwa ajya kwigisha abantu. Ni umuntu wahuye n'inkorane nyinshi umurimo w'ivuga butumwa mu muhamagaro we. Ni umuntu wagiye uhura n'ibibazo byinshi mu murimo w'Imana yagendaga akorera ahantu hatandukanye, ariko muri ibyo byose Imana yakomezaga kumugirira neza. Muri ibyo byose Imana yakomezaga kugendana nawe. Muri ibyo byose Imana yakomezaga kumuhumuriza. Muri ibyo byose yakomezaga kugenda ashira amanga akavuga ubutumwa, atitaye ku gutotezwa, atitaye ku kugeragezwa, atitaye ku bisitaza, atitaye ku bicandege, atitaye ku bamutukaga, atitaye ku bamugeragezaga. Yagendaga ahura nabo. Bityo rero umurimo w'ivugabutumwa yakoze yaje kugenzura mu byo yagendaga ahura nabyo byose bitigeraga binezeza umutima we, by'ibisitaza byatumaga mu by'ukuri agenda ababazwa nabyo, ariko muri we asanga nta kintu na kimwe gishobora kumutandukanya n'urukundo rw'Imana. Yasanze nta kintu na kimwe gishobora kumutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ari urupfu, ari inzara, ari ubukene, ibyo byose yasanze nta kintu gishobora kumutandukanya n'Imana. Ari abantu bakomeye, ari abantu boroheje, byose yasanze nta kintu na kimwe gishobora kumutandukanya n'urukundo rw'Imana. Paulo yahagaze neza mu ivugabutumwa, umurimo w'Imana, bituma Imana imwambika imbaraga, bituma umwuka wera w'Imana abana nawe, bituma agira ubushobozi bwo gukomeza gukora ibyo Imana yishimira. Kandi mu ijambo ry'Imana, mu butumwa yagendaga yamamaza,
abwira abantu hirya no hino ku isi, byafashije abantu benshi bagenda bakira agakiza, bagenda bemera Yesu Kristo, bagenda bamwizera, bagenda basobanukirwa iby'Imana neza, bityo mu by'ukuri ubutumwa bugenda bwogera hose hirya no hino ku isi. Hari ingorane nyinshi cyane cyangwa ibyago byinshi cyangwa ibibazo byinshi ushobora guhura nabyo aho hantu uri, ariko kandi unakorera n'Imana. Muri izo ngorane ushobora guhura n'ingorane y'inzara, ushobora guhura n'ubukene, ushobora kuba wagira ibibazo by'ubushobozi, ushobora gukorera mu bihombo kandi usenga Imana, ushobora kumara igihe kinini uri mu bigeragezo gusa, ushobora guhura n'intambara, ushobora guhura n'abagutoteza, ugahura n'ibikurwanya, ushobora guhura n'ibiza cyangwa se n'ibindi. Ariko muri ibyo byose ntukwiye gucika intege, ahubwo icyo nicyo gihe cyawe cyo gukomera, icyo nicyo gihe cyawe cyo guhanga amaso Imana, icyo nicyo gihe cyawe cyo kubasha kugendana n'Imana, icyo nicyo gihe cyawe cyo kubasha kugerageza gutunganira Imana, icyo nicyo gihe cyawe cyo guca bugufi imbere y'Imana kugira ngo Imana ikomeze kukugirira neza kandi Imana ikomeze kukwitaho mu buzima bwawe bwa buri munsi. Birakwiye ko uzirikana ko umunsi wawe wo gutabarwa uhari, nubwo waba uhura n'ibigeragezo. Ntabizi mu murimo w'ivugabutumwa habamo ibibazo byinshi, habamo ibigeragezo byinshi, habamo ibisitaza byinshi, ariko mu gihe cyo guhura n'ibisitaza byaba byiza kibaye igihe cyawe cyo kubeshwaho no kwizera, ukarushaho gutunganira Imana ndetse no guhanga Imana amaso. Yohana igice cya 6 umurongo wa 66 kugeza ku murongo wa 69. Intumwa za Yesu Kristo zo zasanze Yesu ari we byose mu buzima bwazo. Yesu yakurikiwe n'abantu benshi, ariko mu bantu batandukanye bagendaga bamukurikira, hari abamukurikiye kubera imigati, hari abamukurikiye kubera ibibazo bari bafite, indwara se, ubumuga se, kugira ngo abakize, abafashe, abagirire neza. Ariko kuko batari bazi neza ijambo ry'Imana, batari banasobanukirwa ibyo Yesu yagendaga yigisha, ababwiye ko bazarya umubiri we bakanywa ndetse n'amaraso yo mu mubiri we, ibyo ntibabashije kubisobanukirwa, bituma bamuvaho, bahera ubwo basubira inyuma. Bamaze gusubira inyuma kuko batari basobanukiwe ibyo babwiraga, kuko dufashe ibitabo bine by'ivanjiri, Matayo, Mariko, Luka na Yohana, abantu bari batarasobanukirwa ibyo Yesu yagendaga yigisha, kuko Yesu kenshi na kenshi yigishirizaga mu migani. Abantu bagendaga basubira inyuma mu buryo butandukanye, ariko Yesu Kristo yaje kubaza abigishwa be ati, ese namwe murashaka kugenda? Intumwa Petero yabashije gusubiza Yesu, ramubwira iti, Yesu, twakuvaho tukajya kurinde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho, kandi natwe tukaba twizeye ko uruwera w'Imana. Ayo ni amagambo akomeye intumwa Petero yabashije gusubiza Yesu Kristo. Intumwa za Yesu nazo zasanze nta kintu na kimwe gishobora gutuma batandukana na Yesu Kristo. Bakomeje umurimo w'ivugabutumwa, bakomeza kugendana na Yesu Kristo, ndetse na Yesu Kristo amaze gutandukana nabo agiye mu ijuru, ntabwo bahwemye
kwamamaza ubutumwa bwiza bw'agakiza ku bantu bose. Uwo murimo barawukomeje. Nawe rero kuri uyu munsi nta mpamvu n'imwe yatuma utandukana n'urukundo rw'Imana. Nta mpamvu n'imwe yatuma uva mu gakiza ukinjira muri gahunda za zindi Imana itarimo. Nta mpamvu n'imwe yo gutuma utandukana n'umuhamagaro wawe. Nta mpamvu n'imwe yo gutuma ureka impano Imana yaguhaye hanyuma ngo uyoboke inzira mbi zitagira aho zikuvana ndetse n'aho zikugeza. Komera kandi ushikame, unambe ku gakiza kawe, unambe kuri Yesu Kristo, unambe ku mwami wawe, kuko na rimwe ndazigera aguhemukira. Komeza urugendo rwawe watangiye. Kugira Yesu mu buzima ni ukwinjira mu nyungu kandi ni ukwiteganyiriza ibyiza. Iyo ufite Yesu mu buzima uba winjiye mu nyungu kandi ni ukwiteganyiriza ibyiza. Yohana igice cya 10 umurongo wa 10, ijambo ry'Imana riratubwira ngo ikizana umujura ni ukwiba no kwica no kurimbura, ariko Yesu we yazanwe no kugira ngo abantu bo mu isi babone ubugingo buhoraho. Icyo nicyo cyazanye Yesu Kristo mu isi, kugira ngo abantu babone ubugingo buhoraho. Umugambi Imana igufiteho n'umugambi Satani agufiteho ni ibintu bibiri bitandukanye. Umugambi wa Satani nuwo kukwica, nuwo kukurimbura, nuwo kukwiba, ariko umugambi w'Imana nuwo kugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Ibyiza byose ukeneye biri mu biganza by'Imana. Amahoro ukeneye ari mu biganza by'Imana. Umunezero ukeneye uri mu biganza by'Imana. Imigisha ukeneye iri mu biganza by'Imana. Mu by'ukuri aho wifuza kugera, aho wahageraho kubera imbaraga z'Imana. Ariko Satani umunsi ku wundi ahora agambirira ikibi kuri wowe. Nubwo abantu benshi banga gukizwa bakomeza kuba mu byaha, nubwo abantu benshi bakomeza kwanga guhinduka ku ngeso zabo mbi, nubwo abantu benshi bakomeza kugendera mu bintu bitari byiza, mu nzira mbi, ariko mu by'ukuri nta mugambi mwiza Satani abafitiye, ariko Imana idufitiye umugambi mwiza. Umuntu uteye intambwe yo kwakira agakiza ko muri Kristo Yesu, akagira kwizera kubonerwa muri Kristo Yesu, uwo nguwo abateguriwe ubugingo buhoraho, ubugingo bw'iteka ryose. Reka Yesu abe mu buzima bwawe, wirukane Satani n'ibyo byose mu buzima bwawe, mu mutima wawe wimike ingoma y'Imana, bityo Imana ikomeze kukugenda imbere kandi ikomeze kukumurikira mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana mu Bafilipi igice cya 1 umurongo wa 6, mu by'ukuri hari impamvu nyinshi zishobora gutuma udacika intege, udatezuka ku murimo wo kwamamaza Yesu Kristo hirya no hino, udatezuka mu muhamagaro wawe, udatezuka mu mpano Imana yaguhaye, udatezuka ku murimo Imana yagushinze gukora. Kuko hano mu Bafilipi igice cya 1 umurongo wa 6, ijambo ry'Imana riravuga ngo yatangije umurimo muri mwe niyo iza urangiza. Ni byiza niba umaze kumenya ko yatangije umurimo muri wowe, ko ariyo izawurangiza. Ni byiza ugize imbaraga, ni byiza ugize umwete, ni byiza ugize ishaka, ni byiza ugize imbaraga zo guhaguruka ndetse ukabasha gutera intambwe yo gukomeza kumva ko Yesu Kristo mu buzima bwawe
Imana mu buzima bwawe ko ari ubushobozi, ko ari intsinzi, ko ari imbaraga, ko ari byose mu buzima bwawe. Ku bana b'abantu burya kenshi na kenshi hakunze kubonekaho deception, ariko ku Mana nta deception zibaho. Ku Mana pas de deception, ariko ku bantu deception ziraboneka. Reka Imana ikwambike imbaraga, ikuzuze umwuka wera, ushobore kugendana nayo, ushobore kubana nayo, ushobore kuba mu murimo wayo, ushobore kwihanganira byose uhurira nabyo mu murimo wayo. Kandi niba nawe wumva rumaze gucika indege, iki nicyo gihe cyawe cyo kumva ko Imana yaguhembura, yahembura ubugingo bwawe, yagukomeza, kandi urugendo rwawe mu by'ukuri rukabasha gukomeza. Ijambo ry'Imana mu Batesalonike ba mbere igice cya 5 umurongo wa 24, ijambo ry'Imana riboneka ahantu riranezeza cyane kandi rikananshimisha cyane. Ijambo ry'Imana riratubwira neza yuko ibahamagara niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Iguhamagara wowe, yaguhamagaye wowe, niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Nta mpamvu n'imwe yatuma utandukana n'urukundo rw'Imana. Iyatumye witwa umuvugabutumwa kuri uyu munsi yari ifite impamvu. Iyatumye witwa umuririmbyi kuri uyu munsi yari ifite impamvu. Iyatumye witwa umunyamasengesho kuri uyu munsi yari ifite impamvu. Iyatumye witwa umushumba kuri uyu munsi yari ifite impamvu. Iyatumye kuri uyu munsi winjira waba uri mu muhamagaro yari ifite impamvu. Iyatumye kuri uyu munsi uba uri mu murimo w'Imana yari ifite impamvu. Niba rero yari ifite impamvu, emerera Imana ko mu by'ukuri ishobora byose, kandi ko nta kintu na kimwe idashoboye, kandi ko itari kure yawe, kandi ko iri hafi yawe, bityo ko izakomeza kubungabunga ubuzima bwawe kandi igakomeza kukwishimira ndetse no kukunezererwa. Komera wowe mukobwa ukorera Imana, komera wowe mugabo ukorera Imana, komera wowe musore ukorera Imana, ukomere wowe mubyeyi ukorera Imana. Imana yaguhamagaye niyo kwizerwa, icyo yasezeranije iragisohoza. Ntabwo yagusezeranije ko izaguhemukira, ntabwo yagusezeranije kugutererana, ntabwo yagusezeranije kujya kure yawe, ntabwo yagusezeranije kutakwitaho, ntabwo yagusezeranije ibibi, yagusezeraniye ibyiza. Ibyiza rero Imana yashize mu masezerano yayo, ikabivugira mu ijambo ryayo. Ibyo wagakwiriye kubimenya, kandi muri uko kubimenya ukumva yuko Imana iri mu ruhande rwawe, ko itari kure yawe, niyo kwizerwa. Abantu bashobora kuguhemukira, ariko Imana yo ntishobora kuguhemukira. Umuntu ashobora mu by'ukuri kuguhereza kiro cya kawunga, yabona iwawe mu rugo umwotsi urimo gucumbeka, kavuga ati niba uriya mubona hari yatetse ninjye wamuhaye ikiro cya kawunga. Umuntu ashobora kukugurira igitenge cya kindi wenda bita musazi, yakubona ucyambaye akereka abantu agaragaza ko impamvu wenda wambaye icyo gitenge ko ari we wagize gute, ari we wakikuguriye. Umuntu ashobora kuguha ubufasha ubwo ari bwo bwose, ariko agahindukira akagukurikiza imikasiro, akagukurikiza ibibazo, akagukurikiza intambara, akagukurikiza amagambo. Uwo niwe muntu, iyo niyo mibereho ya muntu, iyo niyo kamere ya muntu. Ariko icyo Imana igukoreye iba igikoze, nta mikasiro igukurikiza, nta ntambara igukurikiza, nta kintu kibi igukurikiza, nta magambo igukurikiza, ahubwo ibiva ku Mana byose ni amahoro. Ibiva ku Mana byose aba ari byiza, ibiva ku Mana byose aba ari ibyo gushimirwa. Reka Imana ikugirire neza, wumve ko Imana iri hejuru ya byose, kandi wumve ko Imana iri mu ruhande rwawe,
kandi wumve ko Imana ikwitayeho, kandi wumve ko Imana umunsi ku wundi ihora igambirira icyiza kuri wowe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mu mvugo mu by'ukuri z'abiki gihe dusanga abantu bavuga ati uriya muntu yateye runaka intobo. Izo ni imvugo z'abantu b'iki gihe, kuvuga ngo umuntu aba yarahemukiye mugenzi we, umuntu aba yarakoreye ikibi mugenzi we. Wenda hari ikintu bari barasezeranye ko bazagikorana bikarangira bitabaye gutyo. Cyane cyane ibyo bikunze kugaragarira muri fiançailles y'umuhungu n'umukobwa, ndetse bikagaragarira no mu ngo z'abashakanye. Abantu kabona barahemukiranye, abo ni abantu, ariko mu by'ukuri Imana ku muntu yatoranije, ku muntu yahamagaye, ntabwo izigera imutererana, ntabwo izigera ijya kure ye, ntabwo izigera imuhemukira. Imana yacu niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Fata iryo jambo urishire mu mutima wawe, genda uvuga ati Imana yanjye niyo kwizerwa, iyampamagaye iranzi neza, iransobanukiwe, iyampamagaye iri mu ruhande rwanjye, iyampamagaye ntizigera imbemukira, no kubikora izabikora. Ntegereje agakiza k'Imana, ntegereje ubuntu bw'Imana, ntegereje igitangaza cy'Imana. Wicika intege, komeza usenga Imana, komeza uvuga ubutumwa, komeza wamamaze ubutumwa bwiza bw'agakiza ku bantu bose, komeza utere intambwe ku yindi, ukora ibyo gukiranuka, ukora ibyo Imana ishaka. Komeza uce bugufi imbere y'Imana, uyihanga amaso, uyiringire, uyizeye, kandi muri uko kuyizera, muri uko kumva ko ukomejwe nayo, muri uko kumva ko iri mu ruhande rwawe, ibyo byose ni bizatuma Imana ikwitaho kandi ikugirira neza mu mugambi wayo mwiza. Imana yacu iganze kandi ihabwe icyubahiro. Imana ikwitayeho, nta kintu na kimwe gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Waba ubabaye, waba wishimye, ni byiza, ariko nta kintu na kimwe gishobora kudutandukanya n'Imana. Wabona urubyaro utarubona, nta kintu na kimwe gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Waba ufite akazi, waba utagafite, waba uri umushomeri cyangwa se utariwe, nta kintu na kimwe gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Imana idufitiye byinshi, kandi muri ibyo byinshi idufitiye harimo no kubona ubugingo buhoraho. Muri ibyo byinshi Imana idufitiye harimo no kubona ubugingo buhoraho. Wava ku Mana ukajya kuri inde? Wava kuri Yesu ukajya kuri inde? Wava mu gakiza ukajya mu bindi bintu ki? Watandukana n'ijambo ry'Imana ryagukomeje, ryaguhumurije, ukajya kumva ayahe magambo? Wava mu byizerwa ukajya kwihuza n'ibindi bintu bihe? Nta mpamvu. Muri byinshi Imana idufitiye harimo no kubona ubugingo buhoraho. Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 6. Petero wa mbere igice cya 5 murongo wa 6 kugeza ku murongo wa 7. Hano ijambo ry'Imana riratubwira ngo mwicishe bugufi, mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana. Kandi rigakomeza ritubwira ko tuyikoreza amaganya yacu yose, kuko yita kuri twe. Twicishe bugufi kuko turi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, kandi tuyikoreze amaganya yacu kuko Imana yita kuri twe. Urwego udashobora kwigezaho wowe mu buzima bwawe, Imana ifite ubushobozi bwo kurukugezaho.
ikintu wowe udashobora kwishikiriza mu biganza byawe, Imana ifite ubushobozi bwo kugishyira mu biganza byawe. Imigisha udafite kuri uyu munsi, Imana ifite ubushobozi bwo kuyikugezaho, bwo kuyiguha. Imana ifite ubwo bushobozi. Akazi udafite kuri uyu munsi, Imana ifite ubushobozi bwo kukaguha. Urubyaro udafite kuri uyu munsi, Imana ifite ubushobozi bwo kuruguha. Amahoro udafite kuri uyu munsi, umunezero udafite kuri uyu munsi, ibyo byose Imana ifite ubushobozi bwo kubiguha. Ibyiringiro udafite kuri uyu munsi, Imana ifite ubushobozi bwo kubiguha. Mukundwa muri Kristo Yesu.